n'amakuru mu by'ukuri kuri ubu yamaze kuba kimomo ku mbuga nkoranyambaga nyuma yaho hasohotse amafoto agaragaza umuhungu wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame unaherutse kwinjizwa mu ngabo z'Igihugu cy'u Rwanda yinjirana ipeti rya suri yetona. Uyu ni Ian Kagame yagaragaye rero mu bashinzwe umutekano wa se umubyara Perezida Paul Kagame ni ku munsi w'ejo mu isengesho ryo gusabira igihugu. Tugiye kuba rero tugaruka kuri aya makuru ku buryo bwimbitse nongeye kuguha ikaze anakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kuri bo hasi handitse subscribe. Ni ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru tariki ya 15 Mutarama 2023 nibwo Ian Kagame yagaragaye acungiye umutekano se umubyara Perezida Paul Kagame ubwo yitabiraga amasengesho yo gusabira igihugu. Na amasengesho Ian Kagame yitabiriye mu buryo budasanzwe nkuko yaramenyerewe kuko noneho yari umwe mu bacungiye Perezida Paul Kagame umutekano ndetse unabona ko aka kazi yari kugakora neza. Iyo rero utereye amaso ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko nko ku rubuga rwa Twitter urubuga rumaze kumenyerwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ko rutangirwaho ibitekerezo na benshi usanga abantu benshi rero banyuzwe no kuba babona Ian Kagame mu ntera yo gucungira umutekano s'umubyara Perezida Paul Kagame. Kuwa kane ugushyingo ndabanza kwibutse ko umwaka ushize harimo gushyingo ku itariki enye 2022 nibwo u Rwanda n'abanyarwanda bungukaga abasirikare bazarengera ubusugire bw'igihugu bakanarinda umutekano wabo n'ibyabo. Ni muri bo rero nkuko twabikugejejeho icyo gihe harimo n'umwana w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame Ian Kagame icyo gihe wahawe ipeti rya suriyetena. None rero no mu gusengera igihugu Ian yagaragaye acungiye umutekano umukuru w'igihugu ibintu byishimiwe mu buryo budasanzwe. Perezida Kagame wari witabiriye aya masengesho yavuze ijambo ryakoze ku mitima ya benshi ndetse rinaringira bamwe bahora basabwa kujya mu misa. Yavuze ko mu rwego rwo gusaba Imana ndetse no kubana muri iyi si neza abantu ngo bakwiriye kumvikana kandi bagashyira imbere amahoro no kuyahana ndetse buri wese akagira umwanya wo kubaha uwashaka. Ubwo rero Perezida Kagame yageraga ahabereye amasengesho nk'uko byakomeje kugenda bigaragara mu mafoto atandukanye imbere ye hari umwe mu barinzi bakomeye cyane watunguranye uyurira akaba umuhungu we Ian Kagame. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ni muri iryo jambo we yakomeje agira ati muri uko gusenga rero nibwira ko bimwe mu byo ari byo dukwiriye kuba twibuka kandi buri muntu wese afite uko yasenga kuko nta buryo bumwe bwo gusenga nta buryo bumwe bwo gushima. Yavuze ko muri uko gusenga kandi abantu ngo bakwiriye kuzirikana ko babikora mu buryo butandukanye ku buryo ujya mu misa buri munsi adakwiriye kumva ko ari hari icyo we yabarusha abandi. Ati rero ubu nanjye rimwe na rimwe mubona mutambona mu misa buri cyumweru ntibivuze ko wowe ujyayo buri munsi ufite icyo undusha nta na busa ubwo ni uburyo bwawe nanjye mfite ubwanjye. Icyangombwa ni uko tuba twabonye wa mwanya wo gushima tugasenga tugakundana kandi tukabana. Aya masengesho rero ndakomeza kwibutsa ko amasengesho yo gusengera igihugu yatangiye gutegurwa 2016 aho abayobozi bakiri bato bahurira hamwe bagafatanya gusengera igihugu gushima Imana ndetse bakanagira ibiganiro bishingiye ku nsanganyamatsiko zitandukanye zirebana n'ubuyobozi. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kandi yanagarutse ku zindi ngingo zitandukanye zirimo nko gukunda u Rwanda kurukorera n'ibindi bitandukanye gusa wenda ibijyanye n'iri jambo ndetse n'uko umunsi w'ejo wagenze byo twabikugejejeho ndetse mu mpera z'iyi nkuru turaza kongera tukugezaho iryo jambo ry'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Gusa icyatangaje benshi ni Ian Kagame wagaragaye rero arinze se umubyara mu buryo budasanzwe Perezida Paul Kagame. Byakomeje kugaragara mu mafoto atandukanye dore ko na nyuma y'ijambo Perezida Paul Kagame yagejeje ku bari bitabiriye uwo muhango wo gusengera igihugu
icyo gihe yari yicaranye n'abandi bayobozi batandukanye, ariko ijisho ry'umuhungu we Ian Kagame ntiryamuvagaho kuko yakomeje kugaragara mucungiye neza umutekano. Perezida Kagame rero nubwo yagezaga ijambo ku bitabiriye amasengesho, n'ubundi umutekano we wari urinzwe neza, bari bawurinze rero n'ubundi harimo Ian Kagame. Ngayo nguko rero, reka dukomeze noneho twumva ijambo ry'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Universe mujya mucyumva, muri iyo universe harimo ibintu byinshi cyane, byinshi abantu babara, bazi imibare, babara bakameneka imitwe ntibagere ku ndunduro yabyo. Ariko muri iyo universe, muri ibyo byinshi harimo n'iyi si dutuyemo. Iyi si dutuyemo buriya ni akantu gato cyane, this planet. Ni nko gufata ururo the grain of millet, ukagafatira hano ngafasha hano ntabwo mwakabona, turaho ngaho hagati tumanitseho hano rureba ahantu. Iyo si yabaye akantu gato nk'ururo, hanyuma wowe wibaze noneho jye wicaye aha muri iki cyumba isi yose yabaye no, u Rwanda rwabaye rutu, hanyuma se wowe ibyo se ntibyatuma ubwabyo witonda ucisha amashyi? Nyine mvuze nk'umuntu gusenga ni byiza, bikubiyemo ibintu byinshi. Gusenga biributsa, bifite icyo bitwibutsa, biba bitwibutsa icyo turi cyo, icyo turi cyo. Ndaza kubisubiramo, ugomba kumenya icyo turi cyo. Turi abantu, kuba umuntu nibyo mvuze nza gusubiramo mu kanya. Biratwigisha byinshi, ari byo Pastor Ive yakomeje kuvuga, kubera kumenya icyo umuntu ari cyo binaguha n'umwanya wo gutekereza uko wifata, utekereza umuco uko wifata. Mvuga ni ya humility yavuze, ikintu cya humility gikunda kugaruka cyane, nkunda kumva ko kiba gikwiriye kugaruka kubera impamvu nyinshi, wenda turibona umwanya tukabiganira. Bitwibutsa n'icyo dukwiriye kuba dukora, icyo dushinzwe. Leadership, abantu bakomeje kuvuga leadership, ubundi leadership ni ikintu gikubiyemo ibintu byinshi. Leaders fellowship rero ni byiza ko abantu baboneraho uwo mwanya kubitekereza.
ariko icyo turi cyo noneho cyo bitwibutsa niki kijyanye ndetse n'isengesho n'impamvu yaryo nshaka kwibandaho